Dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda kandi tugomba kurinda ibyo twagezeho tuzabirinda dute umwe n'ubwiyunge niyo nkingi ya mwanda mu kubaka u Rwanda niyo nkingi ya mwamba dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda turinde ibyagezeho niyo nkingi ya mwamba yewe ndi umunyarwanda nawe uri umunyarwanda Agituye agaranira ko muri bikomere byabababaye isano dufitanye akayizirikana akayikomeraho yewe ndi umunyarwanda na uri umunyarwanda ubumwe n'ubwiyunge niyo nkingi ya mwamba mu kubaka u Rwanda niyo nkingi ya mwamba dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda turinde ibyagezweho Jenoside yakorewe abatutsi hari abadutega iminsi ariko si bo mana hari abafite ibisigisigi by'ingengabitekerezo ya jenoside ariko bamenye ko Imana yirirwa ahandi igataye u Rwanda kandi twateye intambwe ntitugomba gusubira inyuma abanyarwanda turabana duhana inka n'abageni turashima kanda bakoze by'ikitegererezo yewe ndi umunyarwanda nawe uri umunyarwanda ubumwe n'ubwiyunge niyo nkingi ya mwamba mu kubaka u Rwanda niyo nkingi ya mwamba dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda turinde ibyagezweho niyo nkingi ya mwamba cyane koresheje inganzo mbwire abanyamadini n'indi miryango itari ya leta bahanzi bagenzi banjye banyamakuru indangagaciro y'ubumwe n'ubwiyunge tuyitoza abanyarwanda twiyubakira u Rwanda ruzira ubugome ruzira moko ruzira ubwicanyi u Rwanda rube paradizo yewe ndi umunyarwanda nawe uri umunyarwanda ubumwe n'ubwiyunge niyo nkingi ya mwamba mu kubaka u Rwanda niyo nkingi ya mwamba dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda turinde ibyagezweho niyo nkingi ya mwamba waba uri mu Rwanda cyangwa mu mahanga umusanzu wawe urakenewe cyane tuzirikane igihango dufitanye n'u Rwanda bigerweho kandi icyo gihango ntitugitatire ntitugitatira kizadusarika turamenye yewe ndi umunyarwanda nawe uri umunyarwanda ubumwe n'ubwiyunge niyo nkingi ya mwamba mu kubaka u Rwanda niyo nkingi ya mwamba dukomere ku gihango dufitanye n'u Rwanda turinde ibyagezweho niyo nkingi ya mwamba.